nyuma ubwo nyiri nyabugogo akimara kubura tike akimara kureka kunyohereza tike nahise mfata umwanzuro wo gushaka aho njya kurara njya ku kagari ka Kiyovu aha mu kagari bakoreramo kuri polisi masanga inkeragutabara ziramfasha zinshakira uburyo zinshakira aho naryama nuko byangendekeye. Uyu ni Benimana Samuel uturutse mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare umaze igihe gisaga amezi agera kurane yishyuza kampani ishinzwe gucunga umutekano ya Delta Security nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo ishobore kuba yamwambura. Kampani ya Delta nayikoreye imyaka 3 n'igice banyirukana binyuranyije n'amategeko barangije kunyirukana ntibanyishyura ibyo bagombaga kuma ku mabwiriza y'amategeko abigenga. Bamaye uruhushya amaze iminsi 3 maze iminsi 2 umunsi wa gatatu nje mu kazi ubuta security officer wabo manzi aranyirukana. Arangije kunyirukana nyuma nza gusubira ku ofisi yabo bambwira ko ngomba kugenda nkamara iminsi 5 nicaye mu rugo ntagomba gusubira mu kazi ari iminsi 5 bampa y'igihano. Iyo iminsi 5 yararangiye nsubiye mu kazi n'ubundi bambwira ko nongera nkataha ndategereza igihe kijya kugera kugeza ubwo kwezi kwarangiye ntarasubira mu kazi kugeza atanu uyu munsi nkaba mbishyuza amafaranga yanjye bakaba baranze kuyama maze amezi ane nishyuza. Akomeza agaragaza isiragizwa akomeje kugenda akorerwa n'ubuyobozi bw'iyi kampani ya Delta Security agasaba ko yakagombye kuba yarenganurwa akishyurwa amafaranga ye. Ijoro ry'uyu munsi nagiyeyo maze kuhagera narahiriwe maze kuhirirwa Claude anyemerera ko njya muri gare akanyereza amafaranga yitike nkataha nkasubira mu rugo nkazagaruka umudamu yavuye muri Canada kuko ariwe dafu kuko ngo niwe z'ibyanjye bigerekeranye n'ayo mafaranga nishyuza. Bigeze aho nagiye ku rwego rw'akarere akarere ka Nyarugenge njyageza guhura n'ushinzwe umurimo. Ushinzwe umurimo nta kindi yakoze yarabahamagaye ahamagara Claude nyiri kampani ngo ningende njye kumvikana nawe. Ngezeho Claude mpageze arambaza icyo nkeneye n'icyo nifuza mwandikira ibyo nkeneye n'ibyo nifuza amafaranga yanjye yose ndayamwandikira aho ari 150,000. Claude arangije arambwira ngo ningende ntahe icyo wabishinkirije bafite inzego bakorana nazo igiye nk'ushinzwe umurimo aragenda wagerayo akakubwira ngo genda wumvikane n'umukoresha wawe ngo amabwiriza niko avuga mbere kujya nguhe ubutumire wagera ku mukoresha wawe ugasanga bavuganye akaguha amarandevu ubwo maze kunanirwa kugenda kubera ubukene tuba dufite nta bushobozi tuba dufite umaze kunanirwa nyine uricara ugatuza. Ni mu gihe kuri iki kibazo twese tuvugana n'umuyobozi w'iyi kampani ya Delta Security ariwe Kagaba Jean Claude agira ati cyara cyo mutaje perspective ushinzwe umurimo arangije araza tumubarira imperekeza ze zose nk'uko impapuro zibyemeza zihari ibikoresho byacu agenda bizana gake n'ubuhari bwe turi kumusaba atarazana na inspector w'umurimo yakeze arayeza arangije ibyitike njye nashaka kwimuha nk'umuntu umufashije ndangije ndambwira ni a condition ke ujya kuri ajanse ukazana kode yanditse wa ajanse ni ibijyanye na comptabilité. Nyuma yaho tumaze kuvugana n'umuyobozi w'iyi kampani ya Delta Security ku murongo wa telefoni twese tubahuza na Benimana Samuel imaze yemera yuko amufitiye amafaranga mu kiganiro bagiranye giteye uku nguku. Wowe umaze iminsi mikivanga kugeza tubi aha nese kwemeye 15 hushiza 15 gute amafaranga mwambariye yose mu myaka nakoze ko yose nyazi muzazana naho mwambariye babibone. Bazaza n'umwambariye bayibone kuko nimwe mushatse ko turuhanya. Ikibazo cy'ibigo bishinzwe gucunga umutekano bigenda byambura abakozi babo ntago kigaragaye muri Delta Company gusa dore ko no mu bindi bigo bigiye bitandukanye naho usanga bamwe mu bakozi bashyira amajwi abejuru bagaragaza ko bamburwa gusa ibi bikaba bivugwa ariko ntiyagira igikorwa n'inzego zirebwa nabyo. Ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo abanyiri ibigo bashobore kujya baha agaciro abakozi babo bikakuyobera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba baturage biganjemo aborozi b'inka baravuga ko mu mwaka wa 2011 ubwo hatangiraga imirimo yo kuba ku ruganda rutunganya amata rwa Mukamira ngo bashishikarijwe kugira icyo batanga kugira ngo nabo bagire imigabane muri urwo ruganda. Icyo gihe ngo buri wese yasabwe gutanga amafaranga y'u Rwanda 500,000 abatayafite bagatanga inyana nziza ifite agaciro gahinganye n'ayo mafaranga kugira ngo nabo babe abanyamigabane bityo bajye babona inyungu cyangwa se ubwasisi biturutse mu musaruro w'urwo ruganda. Bavuze ko dushobora gutanga n'amashashi kugira dushyiremo imigabane mu ruganda kwari ukubaka Mukamira dayari. Noneho tukavuga ati amata azajya agira aho akusanyirizwa
bajaniyo ariko twese dufite mu ruhari uruganda rugaragara yuko ari urwacu hanyuma baza kutubwira yuko tutanga amashashi meza y'indobanure afite agaciro k'ibihumbi 500 baraduhamagaye bavuga yuko tugomba gutanga amashashi bavuze amafaranga ahubwo bavuze amashashi yinka ishashi bakayiha agaciro k'ibihumbi 500 bavuga rero yuko twe aborozi amashashi tugomba kuyatanga leta nayo ikazadushyiramo musahada gusa ngo nyuma leta yari ifitanye amasezerano n'abo baturage nk'abanyamuryango yaje kugurisha imigabane yari ifite mu rugo ruganda none ngo hashize imyaka 13 aba baturage bari mu gihirahiro twe twarafatanyije na leta leta igurisha umugabane wayo sigara muri mukamira dayari imyaka 13 estunone twarayibuze rurakora nta nyungu tuzi harimo imigabane ya leta hakabamo n'imigabane yacu y'amakoperative y'aborozi none batubwira yuko leta imaze kugurisha yo igurishije imigabane yayo inyange katubwira matamatama ariko ntibivuge ngo tugireho duhurira batubwira yuko mbese twebwe ntitwagurisha tuza kubyumva twakoranye na leta niyo twabanje gukorana nayo leta igurisha umugabane wayo dusigara mu kamera dayari kuri ruganda kuba twabana nayo uyu munsi nta kindi tubona kubera ko aba baturage bavuga ko basa n'abaheze mu gihirahiro nyuma y'aho leta igurishije imigabane yari ifite muri uru ruganda aba baturage bari abanyamuryango bagasigara ntaho baherereye baravuga ko byabateje ibihombo bakaba basaba leta ko bahabwa ubwasisi bagombaga kujya babona cyangwa se ngo bagasubizwa imigabane yabo hiyongereyeho n'inyungu mu myaka 13 ishize uyu munsi turasaba leta niba mukamira koko dayari tuyifite mu ruhari niba duheza restaurant zacu naba tutayifite mu ruhari niba tugarurire kuri iki kibazo ministre w'ubucuruzi n'inganda Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome yavuze ko atarakizi gusa ngo bakaba bagiye kugikurikirana ku bufatanye na ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi hanyuma ngo tukazamenyeshwa igisubizo kizavamo ndetse n'aba baturage bakava mu gihirahiro icyo kibazo mu by'ukuri uvuze gishobora kuba gihari gishobora kuba kidahari aho gukitubwiye reka dufatanye na ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi nayo tugisesengure noneho tuzamenye neza gihagaze gute ubungiye kukubwira ngo giteye gutya kigeze ahangaha naba nangiye kukubwira ibitari byo cyane ariko ubwo kimbwiye na makuru meza duhaye turagikoraho hanyuma nko mu minsi mike yozongera mpamagare cyangwa mpamagare ministeri w'ubuhinzi n'ubworozi nawe ndaba nakimubwiye hanyuma tuzashakira umuti iki kibazo aba baturage biganje mwaborozi baravuga ko bagihuriye hari benshi dore ko ngo bafite n'inyandiko bahabwaga nyuma yo gutanga umugabane w'ibihumbi 500 basabwaga utayafite agatanga inka aba baturage rero bakaba bavuga ko muri rusange byabagizeho ingaruka bibateza n'ibihombo bikomeye kuko ngo mu myaka 13 ishize izo nka batanze ziba zaramaze kororoka zikabafasha kwiteza imbere igihombo byaragiduteye kuko watanze ishashi ye ubiri mu nka 20 Gasto Nirembere BTN TV Mushya uri kubakwa mu kagari ka Gahima ahazwi ku Karutaneshwa mu murenge wa Kibungo abaturage batuye bifuza ko washyirwaho amatara yo ku muhanda kwanyura mu ijoro biba bitaboroheye kuko akenshi uyu muhanda uburi imisorasore zibambura ibyo bafite cyane cyane telefone aho bahera basaba ko washyirwaho aya matara bakabasha kwicungira umutekano umutekano wa mbere ahantu bita Karutaneshwa n'ahantu hagoye cyane Karutaneshwa habaye indara habamo abajura kwambara telefone ubwo rero turasaba ko uko bagize itekerezo cyo kuba baduha umuhanda baduha n'ikindi gitekerezo cyo kuba baduha amatara yo ku muhanda kuko yadufasha cyane kuko ya deje hakagaragara byo yadufasha cyane kuko nabo barara bagabanuka kusabura no kwicungira umutekano niyo mpamvu twavuze ngo hari abajura nyine abajura barahari bamena amazu aza ku manywa bakamena amazu zone ariko yo karushaho mu ijoro aho baba bakarusha ubwo rero biba byiza hari amatara kandi hawe umuhanda nyabagendwa umuhanda wa kaburimbo bigaragara ko abajura nabo biyongera cyane indara biringeso arabona biringeso hari insore insore ziba ziri aho ngaho zibiringeso yes nta mugabo wakiba n'abasoreso n'insoresore inzererezi ziba ziri aho ngaho ngombe baba ari byamaye babo ariko kazi ko gakunda kuba kaboneka nta wari wanyi bariko
hari abo duhura bavuga ngo babashe kuja amatelefoni bakaba bavuga gutyo hari ko umuntu yabeye akabasha kubahumeza ati akabwira ati biraje bikemuke ku murongo wa telefoni umuyobozi w'akarere ka Ngoma niyo nagira natari agaruka kuri iki kibazo akaba yavuze ko mu gihe uyu muhanda wabusojwe gukorwa harebwa n'uburyo hashyirwaho amatara mu kurushaho kongerera umutekano asaba abaturage gutegereza bihanganye usibye ikibazo cy'ubujura bukorwa n'izisorasore zambura abagenzi telefoni muri aka kagari hakaba hari n'ikibazo cy'ubujura bw'imyaka n'amatungo ikikomeje guhangayikisha abatuye Frigence Mubashankwaya BTN TV mu kagari ka Gahima mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma.